Ndabizi nawe niburi kimwe nanjye, iby'iyi mihanda by'umwihariko yo mu Rwanda hari aho bizagera bikure ngo utangire kwibaza: se ni Satani wabamanukiye, ni imperuka se, cyangwa ni ibindi bintu bidasanzwe? Gusubiranamo bya hato na hato, guhangana, gushotorana ndetse no kwitana ba mwana, kurebana y'ingwe ku mpande zombi, ngibyo byuzuye muri showbiz nyarwanda, by'umwihariko ku banyamakuru bo muri showbiz bakorera kuri YouTube. Ibi nibyo byatumye abasitari bagiye batandukanye bahaguruka batanga ibyiyumviro byabo ku myitwarire idahwitse yagiye ikomeza iranga abanyamakuru bo kuri YouTube. By'umwihariko twavuga nka Jihad, Yago ndetse n'abandi benshi barimo ba Sabi. Ibi ni nabyo byatumye kuri uyu munsi uwitwa Kakajwe, cyangwa se umusore wamenyekanye udashaka kugaragaza isura, uvuga ko ari umushyashya muri Amerika, nawe agira icyo avuga kuri iyi mibanire idahwitse cyangwa se uku guhangana gukomeje kugaragara by'umwihariko muri showbiz nyarwanda. Nizere ko wamaze gukora subscribe ngo mukanya nze nkubwire icyo uyu Kakajwi wacu yavuze ku basore bakomeje guhangana barimo Yago ndetse na Jihad. Ndabakunda cyane. Mu magambo yuje uburakari, Kakajwi wacu yateruye aravuga ati: "Ariko se ubundi abasore nk'abariya bakomeje kwanduza imihanda kandi aribo twe twiteze kuba bayikuramo imyanda, byaba ari byo byitwa gutwika?" Arakomeza ati: "Burya icyitwa gutwika nticyakabaye habaho kwanduza imyanda." Ku rundi ruhande rero, si uyu musore gusa bavuze ko izi saga zasaze, zasajije n'abantu benshi muri iyi mihanda, ahubwo na Dr Murangira, umuvugizi wa RIB ku rwego rw'igihugu, nawe hari icyo yabivuzeho. We yeruye avuga ko niba ari uko ibintu bikomeje, buri munyarwanda wese cyangwa umuyoutuber by'umwihariko warikodinze cyangwa se akavuga ku munyamakuru wo kuri YouTube bita Yago, yasiba ikiganiro bitarenze amasaha 24. Nanone kandi ibi ni ibintu bitakomeje kuvugwa rumwe by'umwihariko n'abasitari bo mu Rwanda, kuko bakomeje kwibaza ngo mbese ninde usiba, ko hari abavuze bamushyigikira, hari abavuze bamurwanya, yewe hari n'abavuguruje ibyo yagiye avuga. Ninde ukwiye gusiba mbere y'abandi? By'umwihariko rero umuvugizi wa RIB yakomeje avuga ko byanga bikunda Yago, yabishaka atabishaka, nawe agomba guhabwa ubutabera, kuko mbere y'uko atangaza ko ahunze igihugu hari amakosa n'imyitwarire idahwitse nawe byamugaragayeho. Nizere ko wamaze gukora subscribe, share na comment kuri Hona TV, ubundi ibintu bikarushaho kuba bombastic. Reka mbashimire, ubundi dusubire ubutaha. Naho ubutaha, ndabakunda cyane. I'm the Hona One present.